Muga kagiye kwiyambura imyenda se kandi? Usibye n'iriya n'indara yiyambura. None se mugakoze mwana, muvaneho kamera, muvaneho kamera. Kamera yo nimuyivane. Muvaneho kamera, ndabona. Ntabwo Muvaneho nshaka kamera ko mani. mugumishaho. Muvaneho kamera murezi. Ntabwo nshaka ko mugumishaho kamera, nimigo. Muvaneho kamera. Wumva umunyamakuru, kamera yivaneho, kamera yivaneho. Ntabwo nshaka ko ibintu isi yose ibibona. Ndabigusabye kandi, kamera yivaneho, kuko niba nyereka yuko ntacyo ndi cyo, reka nanjye mwereke ko ubwenge bwe mbufite. Kandi ntugire ikibazo. Mani, wavunye Ntugire kamera. ikibazo. Karabaye katari kuvanamo n'ijipo se kandi? Byose arabikura. Mugamana nyagasani, umva, wavanyeho kamera mani, wikambika undi mwana ubusa. Vanaho kamera, wavanyeho. Nasabye kare ko muyikuraho. Wavanyeho. Uravuga n'ikariso arayikuramo. Nsanze uri kumbeshya kamera icyo watwa Yesu mwami. Wavanyeho kamera mani. Ubisabye se? Wavanyeho. Ntambweze ko nta kibazo ari bugire. Nese ko imyenda yaguhaye Hariyo avanyemo? namusabye. Ngo amagara araseseka ntayorwa, kandi burya ngo amahirwe aza rimwe mu buzima. Habonetse umuvuzi gakondo ufite ubushobozi bwo kuvura amarozi y'ubwoko bwose, gutsirika ndetse no kugaruza ibyibwe, abagore cyangwa se abakobwa bagira imihango ihindagurika cyangwa se iva ntikame, abagabo cyangwa abasore bafite ingano y'igitsina batishimiye n'aka na gato, ku buryo gushimisha abo bashakanye nabo bakundana ubu byabaye umugani. Uyu muganga gakondo ibi abikoraho rikaka. Kubabara mu kiziba cy'inda, kwishima ku mugabo, ubwo ni ku bagabo bya hato na hato, uyu mugabo byose ngo bikoraho rikaka. Imyijima yo mu bwoko bwose, igifu ndetse n'izindi ndwara zigoranye cyane, uyu muganga gakondo abifitemo umurage, yewe yaranabihuguriwe. Akarusho kuri uyu muganga, aho waba uri hose hirya no hino ku isi agufasha bitabaye ngombwa yuko uhagera. Wowe ubikore nk'uwikinira gusa, wifashisha ino nimero ya telefone: 0798967038. Ushobora no kumwandikira kuri WhatsApp, aragusuzuma aho waba uri hose, ubundi akagukoraho rikaka. Witerera amagara hejuru.